Ntabwo kubitegura si ikibazo, habuze abantu bashora. Habuze abashoramari. Habuze abashoramari. Kubitegura nta birenze. Urubyiruko turahari, impano zirahari, habuze abashoramari ahubwo. Ubona ari ikibabura kugira ngo babe bagera kure cyane hashoboka? Yanjye ikintu nabonye babuze kera, wenda igihe biterwa n'ahantu umuntu aba yaravukiye. Wenda Afro Eagles yaba ari i Rubavu cyangwa i Muhanga cyangwa i Kigali, nabo baba barateye imbere kurusha n'abandi bavukiye aho ngaho. Rero mboneraho gushimira padiri w'urubyiruko, abapadiri b'urubyiruko, abapadiri bakuru.